kajya kumva kuva Brazil ngo ngiye ni wemera icyaha ngo ngo ibintu biroroka ngo ariko ngo uri kuncisha hirya no hino nyine Brazil we yashakaga ngo ahite bahite bamugira umwere ariko ukumva bariya nabo ntibabishaka urumva ko bafitanye bafite pressure bafite akantu bari guhisha ibire kure nyine bavugishwe bavuga ati Brazil turabizi ngo turi yayangaye ariko biriya byo kumujyaho bakijijisha nubundi mu bigaragara kiriya kiganiro yari yabashyizeho pressure ntabwo bagishaka mu bigaragara ariko bivugwa ko hagati ye n'umugore umugore wa Boaz na Brazil hari iyindi konegiso bahawe cyangwa se bari bari se wese babyumvaga harya uriya mugore wa Boaz Brazil akaza yavuga ngo Brazil ngo ndabizi ngo wavugisha ukuri Brazil niba nawe nyine hari ukuntu bameranye mu yahise ava kuri kamera agiye guhoza umwana ariko kumva ko Boaz ari kuvuga ukumva ko Boaz na ko Brazil ari kuvuga ngo Brazil ngavugisha ukuri ngo we ngusi nkawe nyine ukumva ari ku ruhande rw'umugore cyane kurusha umugabo amakosa ku gaciro ke akarwanira icyubahiro cye cyangwa se n'umugore we mu rugo rwe nyine bamura baramufatiranye ariko nanone Brazil ariko nanone Brazil nta nubwo turi mu mutera amabuye reka nkwereke kuko yarwanye kuri Boaz igihe yatwikaga inzu baramufunga Brazil aramufunguza ahubwo urumva Brazil atari umuntu w'umugabo ese wundi tuvugishwa yamukoreye ubukwe ehe aramufasha aramufunguza ubundi aya mafaranga yo yaryubabaye nyine ikibazo nuko avuga ngo yahishije inzu ariko ubufasha ntabwo yigeze abona bisobanuye aha bisobanuye rero ko yaba yarayitwitse abishaka kugira ngo abone iki ubufasha none njyemo mbona abantu benshi muhanda nta kintu batakora nase n'uwo muntu azakarira gataka akavuze induru ni mu gasasanga yarakubeshyaga no gute nese wambwa niba yarazi ko wenda nko muri sara afite ibya miliyoni imwe yizeye nka 30 wowe ntiwabitwita uzafasha umuntu mukorera ubukwe ubundi se buriya abarongoye cyangwa bamurongore ubwo urongorewe ni uwe urongorewe ni uwo bakoreye ubundi se tujya gushaka umugore udafite ayo gukoresha kugeza ubwo waguteye inkunga mbese n'ibintu akunanira uzabahamagara bagufasha hari umugabo wananirwa kuri iriya ngingo neza neza ndahuzi se ntabwo nzi ngiye ariko rwose muteye ati kimwe n'abagore mwe wa mugore wawe naho amugiye bahere bafasha uzi ko wajya mu bimuga nako mu bimuga n'abafite ubumuga igihe bahere bafasha babakoreye ubukwe barabafunguje wafashe muri aya mafaranga wagwaye ugafata kamiliyoni ugashingira umugore butike mukajya muza kuri kamera muje gushima imana banakuze mutera zikimwirwa gusaba unumva ibyegereje umutima se umuntu ni umugore ni umugabo afite amaboko wagiye mu kiyede wa mugabo ko cyane akubiye abagikora barusha icyo kugira ngo ujye wibwira iyi mihanda isabire ubu se izi ntambara ngo bandiriye amafaranga uzi ko wajya yarayakoreye ubu amafaranga wasabye wasabirije urumva ari n'ishema kuba bayari uri kuyita yawe fata muri aya mafaranga bagufashijemo iyo basi yazaga akavuga ati mwaramfashije ngo rubukwe mwaramfashe inzu yahiye mucakire igishoro sinzagaruka ko burya usigaye ugenda uri kumwe n'umugabo inda yaba ifite amezi angahe nimvutse sindakurura neza ariko nzazanye afite gusa n'utuvoyisi noti nibiba ngombwa nimugoroba nawe njyewe ndagukunda uri kumva ukuntu bimeze isukari ndi tayari n'igikuru kikukiriye nzagiteka noheli yarabyaye nako yari yitegura kubyara yateye inda umukobwa uyu mukobwa ni umuhanuzi oya umukobwa ni umuhanuzi se ni umuntu usanzwe nese ubu yahurira yenda noheli atari ashobora kuba se
umuntu wabikubwiye ni nyiri guterwa inda eh mushuti we yaba mubeshyera se ubundi ntaga mubeshyera kuko byagenze gute se akambyeho neza sine ngo bicaza kuko nirukaga ariko igihe hari cyo neza kandi ngo nanone renumvisha yemera uwo mugore agenda avuga ko nohera yemera ni ubwo bwa mbere yaba agiye kubyara cyangwa yarasanzwe afite abana ishimiye bashobora kuba bakunda nimba nimba bivuga se hari ikibazo rero noheri buguru twenda umugabo nubyara umugabo mwiza nubyara sha umugabo mwiza nubyara unyarukire no kurukira umugabo witwa Dr. Saro nawe yatawe muri yombi ubundi hari ikintu nibaza uburazi bwaho kuri ribu nibukora umuntu wagendeye hejuru y'amazi iriya ni tekinike umuntu wateye umuntu bya bintu bivamo inzuki iyo ahita azikubita umuribu aya mapingu aya ntabwo byari kuvamo Saro ngo ko agendeye hejuru y'amazi guca amapingu byakuraneje uzikare amapingu hari n'umuntu w'umurari yacase byose noneho umuntu nk'uri ufite uburozi guca amapingu byamunaniye mu bigaragara rero ntabwo ari umurozi njyewe nari kwemera ko Saro ari umurozi iyo uriya muribu aza kumufata agahita amuterereza agahita asubirayo yiwe ariko rero nimba nta cyaha wenda se nimba nta cyo yishinze ariko akaba akekwa kiriya byaha byose nabonye ibyaha aregwa ni ibihe kereka mfashe telefone ngo abisome ariko nabonye kwihesha ndetse n'ikindi niba ari bine nibyo bya bine twavugaga ko ribu nayo iri mu bantu imana muri mu kazi imana iri mu kazi hari umuntu umwe gusa banjane ubundi nishimye abantu benshi iryo joro bazara basinze pe nabonye nawe yatangiye no gusinda avuga Pastor Claude se basinga Pastor Claude se yasinze yego ejo bundi yakoze ikiganiro yasinze yari yabaye ko mutesi sheri wagiye ya umva bimugaragaraho neza komesi zose icyo kiganiro ntacyo wabonye ariko dore utwise twari twagiye ngo hari ijwi rwe rutona mba rwagiye none ikikwereka ko yari yasinze ibyo yakoze yabyutse abivuga yavugaga mutesi turagukunda uzakire uzagende neza uzasindutse ngo he ngo turambuye ubusabirizi bwawe korona aho ugeze usigaye ufata n'uko gatama ntuse kunywa uko ariko sha yarafuye noneho nemeye ko korona akunda mutesi ngo jerari ngo bamuhaye shokora ngo bamuhanga inkoni ngo bamuhaye akagofero ngo birangira ngo ananiwe ngo ajya kuryama muri etaje ubabaye etaje wishyura uburiri waguze birakureba iki wa mugabo se ko numva urwanya Claude nkaho nawe wamukunze njyewe nkunda Claude eh pasti izo nzozi ndamutse nziro nabyuka none kuki murwanya ntabwo murwanya ndwanya ibyo akora ibi yakora se kandi abagaragaza ibibi by'abandi none se ubwo aravuga ngo jerahe ngo yaranari bajya kuryama muri etaje yaryamye muri etaje y'iwabo biramureba se ubundi jerari ntakiri kumwe n'umugore mutesi umugabo w'uko byagenze murabizi bagize uko bigenze ubundi budutwaye yesi mbahaye ikaze mwe mwese mukomeje kubana natwe amuherereye hose mu bihugu bigiye bitandukanye tubahaye ikaze kuri Paola Official twongereho TV yegora Paola TV Official pa yawe turi kumwe na Safro TV ndetse n'izindi mboga hanyuma reka tubabwire ngo nyamuneka tubahaye ikaze kandi turabakunda mwese mukomeje kubana natwe mukora subscribe usherenga n'iki kiganiro katukubwire ngo Imana ijye guha umugisha mbere ya kamera rero n'ubundi tugarutse na Paola none tumeze bite ndaho meze neza ndashima Imana n'abantu bakomeje gukora subscribe kandi bakomeze ndabona imihango
amakuru y'umuvandimwe ufite umugore n'umugabo kuri social media urumva iyi mihanda itaranyereye hari inkuru nyinshi hanyuma se mu rugo mumeze mute kuri cano barimo barakanda subscribe ndabura gake gake cyane ngo nangire gukora ku makorani ntabari byibura ntabari kuko teretase ntabwo ibyo biraza abazo ubwo abasore barimo barareba he kuri Paula official niba banze bakandeho banze neri imbere n'ese bazatereta umukobwa ukene ubonye se umugabo ukize njyewe nyine ntabwo byavamo se nkunda gusa seri wamaye kwisikisha seri wamaye kawabi ahubwo babimfashemo none se aba ari kubona bakubwira ngo ubahe rukundo nyine ni urukundo navugaga ntabwo ndababona ubona bameze gute abakanda subscribe nibo banamureye n'akaririmbo bagukurira akaririmbo kameze gute se reka da inda akagukoreye CD ya akagukoreye rwose si wumva se hanyuma reka dutangire ikiganiro cyacu hari umudamu cyangwa se n'umugabo witwa Belize undi yitwa Buwaz twagiye tubabona ku mbuga nkoranyambaga bagenda bavuga ngo Brazil yari baririye amafaranga ndetse tugera no mu mwandiko kuvuga ngo uriya mwana babyaye ndetse bamwe baravuga ngo ni uwa Brazil si ubwa mbere uyu witwa Brazil avugwaho kurya abana amafaranga hari uwitwa Penina ngo yamuriye hafi miliyoni uwitwa niyo ushaka Theogene yamuriye hafi miliyoni ebyiri ntago twabimenya yakoze nimba yarayamuhaye simbizi ariko kuki ibi bintu byo bimuvugwaho nk'umuntu nawe nk'umuntu umusesenguzi Brazil kuba yaryarayarya kuko dufite n'ibimenyetso dufite abantu benshi bamushinjije banibishaka bapenina ntabwo umumama nkuriya yajya imbere ya kamera ari amatakira ngo ni kuba yaryaye yarayariye none se mugani wa Boaz na Belize nubwo nabona ndi kubona bafitemo ukuntu nabo parapara none se ni gute wa mugani abantu babatwerereye mu bukwe bahisha inzu ntihagire umuntu ubaha n'icumi buriya biriya bintu birashoboka kuko abantu benshi ndabizi bakunda umuntu w'imubyara ushobora kuba ataguha wenda iryo jana ngo icyo gihumbi mu gihe duhahe ariko yabona ngo warwaye inzu yahiye witabye imana bakaza biruka ikigaragara cyo amafaranga kuba yarya arayarya ahubwo nabariya nabo nibahagarare ku kintu kimwe niba ari n'ubuvugizi bakorerwa babukorerwe ariko batazanyemo barabara ngaho bagiye hano urebe na kiriya kiganiro nishe bakoze ikiganiro ngo Brazil yabashyizeho puresha ngo hari ibintu ngo yabongoreraga ibyo bari bubavuge ibyo ari byo byose ni abantu bakuru sinumva ukuntu Brazil yamutegeka ikintu ari bubuge ariko yahoye kereka niba yaramwishyuye ariko nanone nk'umuntu wagiye ubafasha bitewe n'ukuntu bari bavuze mbere bakuriye ikiganiro bavuga ko nta bufasha yabahaye Brazil ashobora kubatega agatego kugira ngo nawe agire gute ayisobanure abantu batamucishamo ijisho kandi bivugwa yuko ari bo babyivugiye ku kiganiro bakoze mu kanya yuko hari ibintu yakase akanagenda abongorera kandi niba warakurikiye kiriya kiganiro bakuriye kwa Brazil bavugaga ibintu bitabarimo Brazil yarabahatirije pe birumvikana ngerega nyine yasaga nk'umujijishamo ukuntu tukajya kumva ukuntu Brazil ngo njye niwemere icyaha ngo ibintu biroroha ngo ariko ngo uri kuncisha hirya no hino nyine Brazil we yashakaga ngo ahite bahite bamugira umwere ariko ukumva bariya nabo ntibabishaka urumva ko bafitanye
bafite pressure bafite akantu bari guhisha ibire kure nyine bavugishwe bavuga ati Brezil turabizi ngo turi ya yangaye ariko biriya byo kumujyaho bakijijisha nubundi mu bigaragara kiriya kiganiro yari yabashyizeho pressure ntabwo bagishaka mu bigaragara ariko bivugwa ko hagati ye n'umugore umugore wa Boaz na Brezil hari iyindi konegisiyo bahawe cyangwa se bari bari I'm going to go to the house. Ariko ntago avugwaho ko kuba yara aruriya wa ari Belize gusa kwavugwaho ko ari nabandi witwa Garase umuhanuzi Garase yashatse kumufata ku ngufu aramwima Garase nani ukatube ku ngufu hehe umuntu agufata nyine we ntago yigeza bitanga ariko yarabishatse yarabishatse kumufata ku ngufu Ne Garase yabaye imfura ahubwo ntiyamo. Yego yego ko mfura. Garase ni imfura umuntu ufata umugabo w'abagore bangahe akamwemera subuye ni imfura. Ako mwagiye muri ko. None se umugabo w'abagore bangahe Garase niwe witerete. None se niwe witerete. Niwe witerete se yari ku yaraterese. Ariko tujye tuvugishwa rimwe. Ararambagizwa. Umuntu aretse umugore umwe babiri batatu wowe uri igiki? Uryoshye bingana iki? Abagore bararyoha. Bararyoha nk'umwana. Nta byunze. Nanjye nta byunze niko byumva. Narengize byibura wowe urabizi. Rero Garase urumva ko tutamutera amabuye. Nayamutera kandi. Wayamutera ute kandi ute uvuga ko utazi ku nyina ryoha. Iki kintu nashingiraho nyamutera ntabwo ntabwo yavuga ngo Brezil ngo yashatse kumukorera ibiki nawe niyo. None kuki Brezil yabanze kumuhostinga? Amuzana kuri YouTube channel ye akamugaragaza ko ari umuhanuzi ari umukozi w'Imana nyuma kaza avuga ngo si umukozi w'iki w'Imana bangaze tuzi badutenguha ubuse wari uzi ko ngo mva mu murongo nuva mu murongo arinjira mu ndi yafata kana k'imyaka 12 none se ubuko umuntu wamukoresheje ikiganiro bwa mbere avuga ngo ni umukozi w'Imana mu mushyigikire ubu ngubu ntabwo yagikoze hakana nyine se si Brezil nyine nawe waje kureka amasura yanyu tutari kuba yarabikoze byo nago byanungura wende bamenyenye yari umuntu mwiza nyuma za guhinduka niyo mpamvu rero na Boaz agomba guhagarara ku gaciro ke akarwanira icyubahiro cye cyangwa se n'umugore we mu rugo rwe nyine bamura baramufatiranye ariko nanone Brezil ariko nanone Brezil cerekana nubwo turi mu mutera amabuye reka nkwereke kuko yarwanye kuri Boaz igihe yatwikaga inzu baramufunga Brezil aramufunguza ahubwo urumva Brezil atari umuntu w'umugabo ese wundi tuvugishwe yamukoreye ubukwe ehe aramufasha aramufunguza ubundi aya mafaranga yo yaryubabaye nyine kibazo nuko avuga ngo yahishije inzu ariko ubufasha ntabwo yigeze abona bisobanuye aha bisobanuye rero ko yaba yarayitwitse abishaka kugira ngo abone iki ubufasha none mbona abantu b'iyi mihanda nta kintu batakora nase n'uwo muntu azakarira gataka kavuze induru nimugasasanga yarakubeshyaga no gute nese bambwe niba yarazi ko wenda nko muri sarafite bya miliyoni imwe yizeye nka 30 wenda wabitwita
yarafite na saro ya miliyoni imwe akaba ati ni intumwe ikacu akubona mirongo itatu reka byitwikire none yabuze inama n'ibyuma ndagusetse wa mugabo wawe uri gusa igihari cyo nsubuntu byitiki byitubujejwa mbuze ikintu mbyita nahagarare kuri kwe avuga niba abizi neza kuko abihagarare ariko areke kugenda jarajara ahantu hose ubuse arasubira kwa perezida avuga gutya ese ubundi kuki umuntu afata ikintu kimwe kiba umuntu yagukoreye akakirengagiza ibintu byose byiza ese yasubirayo gute kandi yavuyeyo nese ubundi tuvugisha kuri manoni nk'ubu ngubu ugiye kunsabira ubufasha umuntu akagukubita nka miliyoni icumi zose wazima uko zakabaye nakuramo nk'eshanu nkaguha izindi nta kibazo ngiye kirimo kuba na Brezil yayo ndanamugarukiye ibyo yamukoreye nibyo byinshi niba yarihembye ntihembye birakwiye rwose yaramufunguje uzi abantu benshi hari birirwa batanga amafaranga kugira ngo babone uko basohoka byanze amukorera ubukwe amuvuriza umugore byinshi afite uriya mugabo amuvuriza umugore niyo yaba yaranamuhaye uri se ko bitabitaye umugore w'umuntu none se nimba niyo yaba yaramuhaye ikibazo ubundi gihari ni iki ariko ibyo ni ibiki wowe rwose jya uhita ugira ngo singira ngo si nk'umuntu wanywera umugi singira ngo se ari ubwo bivunguka ubwo byimuka si umutungo wimukanwa ibyo ni utuntu twanjye ariko umugore ndavuguye nta mugore waciye bisobanuye ngo Bowaze nimba koko yari uriya mugore wa Bowaze yaramuciye inyuma Bowaze nta mugore afite nimba ufite uri singo nk'abandi icara ngwino duturane aze mubari singo nyine dukore inama aze mu nama y'abantu bari singo nta kintu afite nta mugore waciye inyuma umugabo se umugabo ntari birega niko muteye muri iyo wewe nta gaco kayo ego umugabo wagira irari rya hafi uzi ko umugore waciye inyuma umugabo ataha akajya kubonamo nk'akabarasa akakureba wowe ukabona ko uri muri iyo shusho kandi wari kubona uri nk'agakosa noneho ikibi cye agumayo ariko umugabo ushobora gucaho akagira irari mukaganira umunota umwe wamuha irari rikagenda ntanagutekereze ntanakwibuke bidakuyeho ko hari ugenda agahera ariko akenshi umugore ahita bakureba iyo ajyayo buri munsi nk'uyu mugore waciye inyuma nk'uyu mugore bafatiye kwa Gitifu niba sindi kuvuga ngo musenye ingo zawe ariko numenya ko umugore yaguciye atasinze batamuruzi jya wikorera amakawa karindwi ndakubwiza ukuri umugabo ashobora no kujya mu bandi bagabo bagasinda bagatega tereta kiriya cyana akabikora ari ibyo nyine bitamufasheho ariko umugore yaguciye ni burundu ubu kuri Bowaze na Brezil cyangwa se ni intambara iri hagati ya Bowaze n'uwitwa Brezil ndetse na Belize nawe uri gushinja Brezil ko yabaririye amafaranga kuba bifatanyije n'umugabo bakavuga ati Brezil watuririye amafaranga ndetse muri komenti iyo urebye muri komenti bandika bavuga ati ariko namwe mumaze gutera siki abantu badashaka no gukura amaboko mu mufuka ubu igihe baherewe babafasha babuze niho gufata ibihumbi magana atanu ngo bashinge buti bazajya bahora basabiriza imbere ya kamera ariko n'abantu mufasha mwarabishye uzafasha umuntu mukorera ubukwe ubundi se buriya abarongoye cyangwa bamurongoreye ubworongorewe ni uwe uworongorewe ni uwo bakoreye ubundi se tujya gushaka umugore udafite ayo gukoresha kugeza ubwo waguteye inkunga mbese n'ibinakunanira uzabahamagara bagufasha cyangwa se hari umugabo wananirwa kuri iriya ngingo
neza neza nahuzi se ntabo nzingiye ariko rwose mutera cyane abagore mwe ba mugore wa no amije bahere bo bafasha uswajya mu bibimo nako n'umuga nawe eh nabafite ubumuga Ndizera ere babafasha Uwa mafranga wa sabze wa sabri rumba ni nishema kuwa bayari. Uri kuyita yawe. Fata mulae mafranga wa kufashijemo. Ya basi ya zaga kafuga ti. Ngana mfashijemo rubuke. Muna mfashinzwe ya hiye. Muchachi ni kishoro. Sinza agaru. Aliko kuza sabo. Ichibazo. Naone si chibazo. Nabo ababa yatanga. Babura kuyaha. Aba fite. Mungu ni jitango sa mumu tukwe. Kwa zichigadilu wa shirako ni mero. Kuchiwa ya chisho kwa Brazil. Agwa Brazil. Yiriru na yamari. Brazil ya kara yari. Na yari jepe. Uba ya pini njiza nanyu mama gari nza mufashi. Muyari. Ja wakubi yugana wakubi. Ndakubi yuzukubi. Anyuma tukwiko mereje munu hundi moro yu mgaandiko. Wibi vugwa. Bira vugwa ko umuhanuzi. Noheri umva njene teguye kubigikome. Nagasukari. Akasumu hanoze ayo makuru. Uzanye koko niyo? Yego. Etse ndaza gushaka kumenyarukira kuri uwo mugore. Rero ko yakemera kumenya. Ariko igihe ari cyo rwose bakunze ba profete Noheri byukura bagiranye. Usibye ko gutera inda atari icyaha atari nikoze. Utegure utwende. Kumuhanuzi ya kinyabyari akagenda gatoraho akatera inda ntabwo ari ikoze none se nta mubira agira umuhanuzi se nutagira umubiri abahanuzi bose se umwami biri bagira kuki batazitera erega iga baracyari mwisi bafatiye igihe mu ntamba ese ubwo nawe ubundi na guzi gahunda yatwirindera twirinda iki ahantu bari bakoreye aho hafi nta tubutike twari duha Butike se habamo matera. Nese unahara itayari okurira. Nese yari kubigenza. Ni gukoresha ubwirinzi. Ubwirinzi buhe. Ubwirinzi buhe nyine. Atanze wowe. Irarinda se. Irarinda ne. Ne biteguye kureba tubwizo. Ese ubundi mana we renzi ko ndi mu mugona ahubwo tukabindi. Uri kumva ukuntu bimeze isukari ndi tayari n'igikurikiriye nzagiteka Noheri yarabyaye nako ari yitegura kubyara yateye inda umukobwa uyu mukobwa ni umuhanuzi oya umukobwa ni umuhanuzi se ni umuntu usanzwe n'esubiye ahurira rena Noheri atari ashaka kuba se
umuntu wabikubwiye ni nyiri guterwa inda eh mushuti we yaba mubeshyeraza ubundi ntaga mubeshye kuko byagenze gute akambyeho neza sinamwicaza kuko nirukaga ari kugihari cyane kandi ngo na Noel numvisha yemera Ni ubwo bwa mbere yaba agiye kubyara cyangwa yarasanzwe afite abana nimba bivuga se hari ikibazo rero Noeli buguru twenda umugabo nubyara umugabo mwiza nubyara sha umugabo mwiza nubyara hanyuma tunyarukire no kurukira Sarongo yafunze umugabo witwa Dr. Sarongo nawe yatawe muri yombi ubundi hari ikintu niba uburazi bwaho kuri ribu nibukora umuntu wagendeye hejuru y'amazi iriya ni tekinike umuntu wateye umuntu bya bintu bivamo inzuki iyo ahita azikubita umurivu aya mapingu aya ntabwo byari kuvamo Sarongo ko agendeye hejuru y'amazi guca amapingu byakuraneje uzi ko aya mapingu hari n'umuntu w'umurari yaca se byoroshye noneho umuntu nk'uri ufite uburozi guca amapingu byamunaniye ni bigaragara rero ntabwo ari umurozi njyewe nari kwemera ko Sarongo ari umurozi iyo uriya muribu aza kumufata agahita amuterereza ariko rero nimba nacyacya wenda se nimba nacyishinze ariko akaba cyekwa ibyaha ya aregwa ni ibihe kereka mfashe telefone ngabisoma ariko nabonye niba ari bine nibyo bya bine twavugaga ko ribu nayo iri mu bantu imana iri mu kazi Na wabari ko iba yitegura. Kandi amakuru dufite na wari mu bantu bari kugenda runono. Ikibazo ni uko sha umuntu wakamureze bakunda. Bafite utuntu tw'imitima. Umutima kwe guterera mugwe. Atamurega sha. Ariko nkubwire umunsi wagiye abantu benshi iryo joro bazarara basinze pe nabonye nawe yatangiye no gusinda avuga Pastor Claude se siko sinabo Pastor Claude se yasinze yego ejo bundi yakoze ikiganiro yasinze niba yari yababaye ko mutesi sheri wagiye ya umva bimugaragaraho neza comment zose icyo kiganiro nacyabonye ariko do n'utwese twari twagiye rwari ijwi rwe rutona mba rwagiye none kikwereka ko yari yasinze ibyo yakoze yabyutse bivuga yavugaga mutesi turagukunda uzakire uzagende neza uzatsindutse ngo he ngo turambe ubusabirizi bwawe korona aho ugeze sigaye fata nuko gatama ese ko nk'uko ariko sha yarafuye noneho nemeye ko korona adakunda mutesi ngo je yari ngo bamuhaye shokora ngo bamuhanga inkoni ngo bamuhe akagofero ngo birangira nkananiwe ngajya kuryama muri etaje ubabaye etaje wishyura uburiri waguze birakureba iki wa mugabo ese ko numva urwanya korode nk'aho nawe wamukunze njyewe nkunda korode pasti izo nzozi ndamutse nziro nabyo none kuki murwanya ntabwo murwanya ndwanya ibyo akora ibi yakora se kandi abagaragaza ibibi by'abandi none se ubwo aravuga ngo je ngo yaranari bajya kuryama muri etaje yaryamye muri etaje y'iwabo biramureba se ubundi Gerard ntakiri kumwe n'umugore Mutesi umugabo uko byagenze murabizi bagize uko bigenze ubundi bigutwaye ako se bakoze umurimo w'Imana ari ikibazo nese ubundi si wowe bari gukoraho kwikundanira bakerekana urukundo muri rubanda bakabwirana ndagukunda ariko ibaze byaje korode akajya no kunywa sha tuvuge se ko pasa korode ari toroma yafushye ni toroma se buriya ubundi korode ashobora kuba azi ngo hari igihe kizagera yigarurire mutesi n'abanyasabye imbabazi Gerard buriya ashaka ko abahuza na mutesi ese ko wari wararahiye byagenzura
Kubya rubwa. Akoze kwisubiraho twakubonye mboga mu menyo. Mwenyeje rahe natanza bimbabazi. Naho buryo cy'abasakuza. Nibaza anakorera ubundi mikoro n'izita ziturika. Wumvise ko nera yaravuze ko natamusaba imbabazi yanjye bizagenda. Sinzi. Ninde wasabye undi mbabazi? Ngo yamwihamagaje. Ngo rero mubyeyi wanjye ngo koko icyo ko warasebye. Warasebye wa mugabo warasebye cyakora akomeza bitwaye neza basaba mutesi n'abo muri Kenya azakuzana agashokora ese ubundi ushaka shokora umuntu watangiye kunywa se buriya yakumvura ugiye kwa shokora ase kuba pasiteri yaranyoye ni ikosa atari ikosa ni bibiliya avuga ngo kubwa inda yawe yakunaniye ujye unywa gakeye namwita pasiteri bara none se kari ninde wamutenze ikosa ni yaranyoye inzoga ni ikosa Ninde wamutenze se? Ninde wamutenze? Ninde wamukenze? Hasta yongwe se we none se we yo papotere yongwe wese iki? Wese simbona ari bamwe? Aga ari bamwe. Mhm. Nibe na yongwe yagiye kari hari ahantu bamuha isomo. Mhm. Ari garafata. Nakora de mu wamutenze. Akabanza akagenda? Akabanza ki? Ariko korode mubwiza kuri. Niba ushaka kumenya ko udakunzwe uzijijishe bagufunge basi niyo bya bimenshi bi dore ngo u Rwanda ruraserebura dore diaspora iraserebura sinzi ahantu abantu wabyirwa n'iki nimba aba diaspora badakunda korode batamukunda ntabwo baburiye bibiganira ko mu bigaragara ariko nari ikintu korode cyamba baziranca niba itari yavu n'ukuntu biri guhitonomera byambabaza wa utsebeje pe nahita nguha akazi ku yanyu basuka juzu kanyu ndebe wazaje muyemba ngahe korode se namwe yembe nzo isigayeri favorite ariko rero kunywa inzoga ntabwo ari icya ni igiki abaye ntabwo ari icya yatanzura ibyaro rwiza nk'uwi kapasite tumushime tumushyira ku byapa tumwamamaze wakoze pasta wakoze kunywa mpamvu ntari guha umugisha isubize aho wakuye ikongere tuvuge gute nawe uri umwicanyi korode wacye bugufi ugacisha make ese ubundi umugore we iyo abibonye buriya bwite ntawe se abo umugore nyine karu yibyaye ikibazo irakirigata nyine none se ya urumva wowe ushatse umugabo ariko kutari washaka ibyo urugo reka tubyeho kuko nturashaka ariko reka nkubwire ngo ashobora kubijyamo umugore akabura uko abigenza nyine akituriza gusa bimenye ko akunda mutete ntacyo dukomeze no ku rukiko nabonye fata ku mavuta yaburanye tugana no ku musozo yaburanye yahawe yego twiganira ku musozo mu kiganiro cya kabiri tuzababwira umwanzuro wavuye mu rukiko namakuru ya Noheli ibintu byose ari niyemera kuza kuri kamera ako igihari cyo sarungu ngewe ngende nyine biriya bintu sinzi mpamvu babikora ariko tugiye kubyiza mwiza arafashe tuzabantu benshi sarungu yarafashije abantu benshi karyuri wacu ameze neza basarungu nabonye bari kumutoza mu basket ariko sarungu ngewe rwose niba uri umurozi byanyaga toroka iyo gereza murebe cyangwa utubwire ko watubeshyaga Yara ngo nidushoje Imana nyine murindire ari aha ntabwo yabyoroshye Turashoje Kazi bungureka tubabwire ngo nyamuneka Ibiganiro byacu nakagaruka ariko ikitonderwa cyangwa se ubusabe Nabantu mudukunda mushaka guhora muturere Fata nk'abantu batatu n'inshuti zawe ze ubabwire ati mbaba bikore subscribe kuri ino cyane ubundi biganiro ujye ubibona gatanu kuri gatanu
wifuza ko hari ikindi kintu dukora turi tayari hari amakuru ushaka kuduha hari ubufasha twirize kandi 8 2 6 3 8 6 cyangwa se bajya muri komeni naho ubundi turahabaye kudanga ikibura ni ugusanga turamuka reka tubabwire ngo ibiganiro bishobora kugaruka.